Amahoro y'Imana nshuti wowe udukurikiye aho uherereye hose, habwa umugisha n'Imana. Dushimye Imana itwemereye kongera kugera kuri kamera. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Aho uherereye hose, igihugu cyose waba urimo, intara yose waba urimo, uhabwa umugisha n'Imana kudukurikira kuri kamera za YouTube channel Yesu Arashoboye TV. Abakunzi banjye aho muherereye hose, muhabwa umugisha n'Imana muri akanya ka none Imana iduhaye. Habwa umugisha n'Imana igihugu cyose uherereyemo, ndakwiyegereje muri akanya ka none Imana itugire neza. Kuri kamera za YouTube channel muri kumwe na Nabi Vedaste. Imana iduhana umugisha kandi Imana itugire neza. Abari mu bihugu bitandukanye, abari Amerika, abari Canada, abari China, abari Suwede, abari Belgique, abari Europe, abari mu Rwanda, abari Congo, abari Burundi, mwese muhawe umugisha n'Imana. Impande zose ku migabane ya Afurika, mwese bo murereye hose muhawe umugisha n'Imana. Imana iduhana umugisha, Imana itugire neza. Kano kanya dushimye mu kare Imana twemere kugera kuri kamera. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Ndagira ngo tudatinze twinjira mu mwanya wo gusenga, ngaruke gato twinjira mu ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi, ndagushimira akanya kanone kuri kamera. Izina ryawe ribane nanjye gukora kwa kubana nyuma y'amasa mu mbaraga z'umwuka wera n'umuriro. Ciye bugufi imbere y'amaso ngo icyubahiro cyawe cyo kibana nanjye muri akanya mu mbaraga z'uteka. Mpamagaye ubwami bwawe kuvanura bubane nanjye muri aka kanya mu izina rya Yesu. Mpamagaye ubwami bwawe kuri kamera bubane nanjye muri aka kanya mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ntabarenge bw'ukuboko kwawe ariko kubana nanjye muri aka kanya mu mbaraga z'umwuka wera n'umuriro. Ndagushimiye kandi kubashye mu kare Imana abana nanjye, imbaraga zizagara ku buzima bwanjye muri aka kanya mu izina rya Kristo Yesu wa Nazareti. Amen. Imana itugire neza, Imana iduhane umugisha. Twishimiye kano kanya Imana itwemereye kubana kugira ngo kuba kw'Imana kube ku buzima bwacu. Imana iduhane umugisha. Uyu munsi wa none nzanye ijambo rikomeye ku buzima bwawe, rigiye guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana itugire neza. Abo tumaze iminsi tubana, Imana ikomeze iduhane umugisha kandi kuba kw'Imana kube ku buzima bwanyu. Aba bankurikirana n'ibyo natandukanye mba mbabona kandi tujya tuvugana kenshi gatandukanye. Imana ibagire neza. Aka kanya ka none Imana twemere ko tugera kuri kamera. Ndashaka kuvuga ibintu birindwi. Mbere ko ninjira mu ijambo ry'Imana, ndashaka kuvuga ibintu birindwi biranga umuntu uboshye. Ibintu birindwi biranga umuntu uboshye, cyangwa se ibimenyetso birindwi biranga umuntu uboshye. Imana ishimwe. Nyuma y'ibyo bimenyetso ndagaruka twinjira ku isoko y'ikibazo cyawe, dusenge uwo mwuka utandukanye n'ubuzima bwawe. Nkwereke uburyo ushobora kuba mu buzima butandukanye, ariko inyuma y'ibyo uri gucamo hari isoko isunika icyo kibazo kiri ku buzima bwawe. Mu yandi magambo, hari igitera cyangwa se hari intebe yicayeho iryo jambo rihagarara kuri icyo kibazo uhanganye nacyo. Imana iduhana umugisha. Ikintu cya mbere, ikimenyetso cya mbere, ndavugana n'abantu bamaze igihe barwaye indwara zo mu nda. Izo ndwara barivuje byaranze. Bavuje indwara zo mu nda, uca mu bitaro bitandukanye, uca mu byuma bitandukanye, babura indwara, baguha imiti itandukanye ariko ntiyagira icyo ikora ku buzima bwawe. Aho hari ikibazo. Icya kabiri, ujya wumva uremerewe ibitugu byawe. Mu bitugu ukumva uraremerewe ukagira ngo bakugeretse ikintu cy'ibiro 100. Hari umwuka uri inyuma y'ibyo ngibyo. Icya gatatu, umubiri wawe uba ugenda cyangwa se ukumva hari ibintu bigutondagira umubiri wawe wose. Waba uryamye, waba ugenda, ukaba wumva umubiri wawe hari ibintu bigendamo, hari ibintu bigendamo, hari ibintu bigenda ku buzima bwawe. Icya gatatu, kuba umaze igihe kinini ufite umwuka w'ubwoba. Aho uhagaze hose ujya kumva urikanze, ukumva wikanze ikintu kidahari, ukumva wikanze ikintu kitari iruhande rwawe, ugahora n'ubwoba muri wowe, ugahora n'ubwoba muri wowe. Icya kane, umwuka w'agahinda. Buri gihe iyo winjiye mu buzima bwo kunezerwa, havuka ikibazo, ugahita ugaruka mu buzima bw'akababaro, ugahora mu buzima bwo kwiganyira, ugahora mu buzima bw'agahinda, ugahora mu buzima bwo kwiheba. Imana ishimwe. Icya gatanu, umutwe idakira. Urwaye umutwe, wanyweye imiti byose, mu binini byose bifatika ariko byaranze. Icya gatandatu, iyo ugiye gusingira amahirwe yawe, havuka ikibazo gituma
ya mahirwe wari ugezemo asubira hasi. Buri cyo wari ugiye gusingira cyose ukabona gisubiye hasi, buri cyo ugiye gufata ukabona gisubiye hasi. Hari umwuka uri inyuma y'ibyo. Haba hari umwuka ugufite nka telekomande, haba hari umwuka ugufite nka telekomande ubwo ukontora buri cyo ugiye gusingira ukaba ukureba, wajya gufata amahirwe yawe mwuka ukaba ukureba. Imana ishimwe. Icya karindwi, ujya ukuyemo inda inshuro irenze imwe, inshuro irenze ebyiri. Buri kusamye usama inda yagira mu mezi 3 cyangwa 6 ikavamo. Hari spiriti iri inyuma yaho. Ibyo bimenyetso bigaragaza ko inyuma yawe hari ikintu gihari, hari ikintu gisunika, hari ikintu gituma winjira muri ubwo buzima, hari ikintu gituma winjira mu buzima bw'akababaro. Hari umwuka usunika icyo kintu gituma uhora mu buzima budahinduka. Imana ishimwe. Ariko nje kuvugana nawe muri ubwo buzima, muri ibyo bintu uhora uhanganye nabyo, ibyo ubona waburiye igisubizo, inyuma yawe hari umwuka ubisunika. Nje kuvuga kuri Gitera uyu munsi wa none. Dayimoni yose igutera icyo kintu, dayimoni yose igutera uwo mwuka, niyo nje kuvugana nayo kuri munsi wa none. Nje kuvugana n'umwuka wose wicaye inyuma y'icyo kibazo cyaze guhinduka ku buzima bwawe. Nje kuvugana n'imbaraga yose yicaye inyuma y'icyo kintu cyaze guhinduka ku buzima bwawe. Buri kugiye gusingira biranga, buri kugiye gusingira bikanga, buri kugiye gufata amahirwe bikanga, ugahora mu buzima bwo kubabara, ugahora mu buzima bw'amarira, ugahora mu buzima bw'agahinda. Hari spiriti iri inyuma y'ibyo. Ariko nje kuvugana from now, uwo mwuka uri inyuma yawe, in the mighty name of Jesus, nje guhangana n'iyo mbaraga iri inyuma yawe. Imana dushyize imbere yawe ngo kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke. Imana duhagaritse imbere yawe kugira ngo tugukure muri ubwo bwami. Hari ubwami buri inyuma yawe, hari ubwami buri inyuma y'icyo kibazo. Nje kuvugana kuri munsi wa none ngo ubwo bwami umaze iminsi bikurwanya bugiye kuva ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Imbaraga yose ikurwanya igiye kuva ku buzima bwawe. Aho nkurikiraniye hose, igihugu cyose waba uherereyemo, habwa umugisha n'Imana muri aka kanya ka none. Mwuka wera w'Imana agiye gufata ku buzima bwawe, agiye kuvunagura imbaraga yose, agiye gusenya ubwami bwose bw'umwijima, agiye gukubita hasi buri kitavuga Imana cyose kuri iyo Gitera itera ubuzima bwe kudahinduka. Imana ishimwe. Ndagira ngo ufate Bibiliya yawe twinjire mu ijambo ry'Imana. Fata Bible twinjire mu ijambo ry'Imana, wumve uburyo ushobora kugira ibintu bitandukanye birenga 10, ariko hari umwuka ubisunika. Ugahora uca mu buzima budahinduka, ariko hari spiriti iri inyuma yabwo. Imana yavuganye nanyu ngo hari abantu baca mu buzima bugoye, hari abantu bahanganye n'ibintu bitandukanye, ariko inyuma yabyo hari umwuka ubisunika, hari umwuka ubisunika. Aya mezi asigaye kugira ngo twinjire muri 2022, tugiye guhangana n'umwuka wose wicaye ku ntebe isunika icyo kibazo. Tugiye guhangana n'imbaraga yose isunika izo ntambara zitarangira. Imana ishimwe. Turasoma igitabo cya Luka 13 ibice 13 umurongo waho w'10. Ndashaka kuvuga kuri Gitera uyu munsi wa none. Luka 13 umurongo w'10 aravuga ngo, umutwe w'ijambo aravuga ngo umugore uhetamye akizwa na Yesu. Nuko ku munsi w'isabato yigishiriza mu isinagogi, asangamo umugore ufite dayimoni itera ubumuga. Uwo mugore yari amaze imyaka 18 ahetamye atabasha kunamuka na hato. Yesu amubonye aramuhamagara, aramubwira ati, mugore ubohowe ubumuga bwawe. Amurambikaho ibiganza. Muri ako kanya aragororoka, ahagarara yemye, ahimbaza Imana. Twakire neza ijambo ry'Imana. Reka dusome Matayo 10, Matayo ibice 10 umurongo waho wa mbere. Ahamagara abigishwa be 12, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Twakire neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe kandi Imana iduhana umugisha. Bibiliya ivuze iki? Nyuma ya bya bimenyetso navuze,
nyuma ya bya bintu uhanganye nabyo, nyuma ya bya bintu uhora wisangamo buri samutayimo, hari sipiriti iba iri inyuma yabyo, hari umwuka uba ubisunika, hari imbaraga iba ibipushinga ku buzima bwawe, hari imbaraga iba ibipushinga mu rugo rwawe, hari umwuka ubisunika ku buzima bwawe. Bibiliya iravuze ngo uyu mugore yari ari mu isinagogi amazemo igihe kinini, ngo ariko imyaka yose yari amaze igihe mu buzima bw'uburwayi, yari amaze igihe mu buzima bw'uburwayi, amaze imyaka 18 ahetamye, imyaka 18 utabasha kunamuka, imyaka 18 ufite ubumuga. Ariko uyu mugore ntabwo abantu bari bazi icyamuhetamishije, ntabwo abantu bari bazi ikintu kiri inyuma ye. Ndashaka kuvugana nawe, nyuma ya bya bimenyetso navuze, hari icyo wavuje biranga, hari icyo wajyanye kwa muganga biranga, hari icyo wajyanye mu bitaro biranga, hari icyo warakigutura hasi buri samutayimo, hari icyo warakigushyira mu buzima budahinduka, ubuzima bwe buhora mu gahinda n'umubabaro, waragerageje imbaraga zawe zose biranga. Kubera iki? Hari imbaraga iri inyuma yabyo, hari umwuka ubisunika. Ndashaka kuvuga kuri Gitera, ujya kwinjira mu mahirwe, wajya kwinjira mu mahirwe bikanga. Kubera iki? Hari intebe, hari umwuka uri inyuma y'ibyo, hari sipiriti iri inyuma y'ibyo ngibyo. Ariko ndavuga n'ubuzima bwawe ngo Yesu ari mu isinagogi, akimara kwinjira mu isinagogi, ngo asangamo umugore ufite dayimoni itera ubumuga. Ngo uyu mugore yari amaze imyaka 18 ahetamye, ngo ariko atabasha kunamuka na hato. Imana ishimwe. Nyuma ya bya bimenyetso byose navuze, hari mwuka ubitera. Ushobora kugira dayimoni gutera agahinda, ushobora kugira dayimoni gutera kwiheba, ushobora kugira dayimoni gutera kwiyahura. Imiryango imwe ni mugasanga bose burupfuye wese apfa yiyahuye. Kubera iki? Hari dayimoni isunika, hari Gitera, hari isoko y'icyo iryo jambo, hari isoko isunika uwo mwuka. Ugasanga umuryango buri mwe wese usamye, inda igeze ku mezi 6 ivamo. Ejo bundi muri uku kwezi kwa 10 cyumweru gishize, narindi za Kayonza, mpura n'umuntu arandakambira, arambwira ati ndababaye mukozi w'Imana, ndababaye cyane, maze gukuramo inda 3, kandi muri izo nda 3 senya ingo 2, na n'uyu munsi nta rugo mfite. Buri rugo rwose ninjiyemo ndasama, namara gusama ngakuramo inda. Iya mbere yavuyemo igeze ku mezi 3, iya kabiri ivamo igeze ku mezi 4, iya gatatu ivamo igeze ku mezi 6. Ndamubwira ngo umva mama, ntabwo ufite igisubizo cy'ibyo. Wagiye kwa muganga, barapima babona nta kibazo ufite mu nda, barapima babona inda yawe imeze neza, iri normal, babona nta kibazo ufite. Ariko hari umwuka uri inyuma y'ibyo, ibyo laboratwari zidapima, hari umwuka uri inyuma y'ibyo. Ndamubwira ngo uhereye nonaha, nyuma mu mahirwe ya kabiri wasenye ingo 2, ariko muri izo ngo 2 ukuyemo inda 3. Hari umwuka uri inyuma yawe, hari umwuka usunika, hari umwuka upushinga, hari imbaraga yicaye kuri iyo ntebe. Abakubona bagira ngo ni imbaraga zawe nke, bakagira ngo nuko wananiwe kubaka, ariko hari imbaraga iri inyuma y'ibyo. Uyu mudamu ari mu isinagogi, Yesu akinjira mu rusengero amenya ko afite dayimoni itera ubumuga. Reka mvugane nawe, icyo kintu ubona cyanze guhinduka, iyo mbaraga ubona ikurwanya buri samutemo, hari umwuka uri inyuma y'ibyo. Hari Gitera iri ku buzima bwawe, hari Gitera iri mu muryango wawe, hari Gitera iri muri famiye yawe. Ariko ndavugana n'ubuzima bwawe ngo kuva none mu izina rya Yesu, icyo cyicariye ubuzima bwawe, icyo gisunika iyo mbaraga, icyo gisunika uwo mwuka, icyo gituma ubuzima budahinduka, buri kugiye gusigira amahirwe ubu yabona imbere yawe, ariko wajya gufata bikanga. Kubera iki? Hari imbaraga, hari umwuka usunika, hari Gitera gutuma utanezerwa. Urara wikanga ibintu bidahari, urara wikanga ibintu bidafatika. Warivuje imigongo byaranze, wivuje umutwe byaranze. Uwo mutwe subiza amaso inyuma, urasanga iwanyu mwese murwaye uwo mutwe. Subiza amaso inyuma, urasanga hari wishwe n'uwo mutwe. Subiza amaso inyuma, urasanga mu muryango w'iwanyu
harimo abantu bagiye bafatwa n'iyo mitwe, mwabifashe ngo nindabimenyereye, uwo mutwe uravuza biranga, uravuga ngo na papa niko yari arwaye, ngo na mama niko yari arwaye, ngo na mukuru wanjye niko arwaye. Oya, hari umwuka uri inyuma y'ibyo, hari umwuka uri inyuma y'ibyo, hari spirit ishinzwe gusunika icyo kintu ku buzima bwawe. Ariko ndavugana n'ubuzima bwawe ngo aya mezi mbere yuko twinjira muri 2022 tugiye kudiringa n'iyo mbaraga, tugiye guhangana n'uwo mwuka, tugiye gusenya izo mbaraga, tugiye gusenya uwo mwuka uri inyuma yawe, iyo ntebe y'abadayimoni, iyo ntebe y'abadayimoni yicaye iryo jambo rivuga ngo ntabwo uzigera unezerwa. Hari umwuka ushinzwe kuguhoza mu buzima bw'ibikomere gusa, wagira ngo ugiye kunezerwa, hakaza ikintu kigushyira mu bikomere. Kubera iki? Hari inyuma, hari igitera ivuga ngo ntabwo uzigera unezerwa, hari igitera ivuga ngo ntabwo uzigera useka, hari igitera ivuga ngo ntabwo uzigera ugira amahoro. Hari ibintu bigenda mu nda yawe kagira ngo uratwite, ukagira n'umwana urimo ukina mu nda yawe, waribuje kwa muganga arakubwira ngo nta kibazo ufite, bararira bavuga ngo nta kibazo ufite mu nda yawe, ariko buri kuryamye nta mahoro ufite, nta buzima ufite, ibintu birara bikina mu nda ukagira ngo n'umwana urimo ukina mu nda. Hari imyuka icaye mu nda yawe, hari imbaraga icaye mu nda yawe. Duhuye n'abantu benshi batandukanye, ubuzima bwo burahinduka. Ibi mpamvu mbivuga, tumaze igihe kitari gitoya tubohora abantu benshi batandukanye baboshywe n'imbaraga z'umwijima, baboshywe n'imbaraga z'umwijima nyuma y'ibimenyetso 7 navuze. Si ibyo byonyine, hari ibindi bitandukanye. Ndashaka ku kwezi kose, kwezi kwa 11 n'ukwa 12, kukwereka imbaraga zose ziri inyuma y'ibyo bintu, kukwereka ibimenyetso biranga umwuka uhanganye nawo. Impamvu benshi bishwe no kutamenya, bishwe no kudahishurirwa ngo bagire kwigishwa, bamenye ese ko nivuje gatatu nkajya mu bitaro bitandukanye, nkajya mu bitaro bikomeye, ese iyi ndwara kuki idakira? Hari umwuka ushinzwe kukumaraho ibyawe ukoresheje indwara, hari umwuka ushinzwe kukumaraho ibyawe ukoresheje indwara itarangira, ukajya ku bitaro bikomeye bakagucisha mu byuma, ukavuga ngo aha biranze, ukongera ukajya ku bindi bitaro bikomeye kavuga ngo reka urebe ko byagerageza, ariko naho bikanga. Ntabwo icyo ari ikintu gipimishwa n'umubiri, ntabwo ari muri laboratwari babibona, ntabwo inyuma mu buryo bw'umwuka hari intebe yicaye iryo jambo, hari intebe yicaye umwuka ushinzwe kuguheza muri ubwo buzima. Imana ishimwe. Ariko natangaza ubuzima bwawe, wowe unkurikiranye nonaha, aho waba uherereye hose, ndavuga na gitera iri ku buzima bwawe. Mu nda yawe hari umwuka. Bibiliya iravuga ngo hagati y'umudamu n'ikiyoka habamo urwango, ngo mu gihe umudamu yendaga kuramuka cyangwa se kubyara, ngo ikiyoka kiragenda cyicara hafi ye, cyicara hafi ye gitegereje ko abyara, gitegereje ko abyara, ngo gishinzwe kumira umwana uri mu nda, gishinzwe kumira umwana uri mu nda. Wowe ukuyemo inda 1 2 3, wowe ukuyemo inda 2 3, na n'uyu munsi urabona iya 4 nayo iri kugukoroga. Hari umwuka wamaze kumenya inyenyeri iri mu nda yawe, hari imbaraga yamaze kumenya inyenyeri zagukomokamo, iyica mbere. Ariko ndatangaza amakuru ku buzima bwawe, aho nkurikiraniye nonaha, aho uri mu nyumvira hose, ndategeka kuva nonaha inda yawe ntabwo izongera kuvamo mu izina rya Yesu, inda yawe ntabwo izongera kuva mu izina rya Yesu. Mu gihe cyose umaze ubabaye, ndagutangariza amakuru ku buzima bwawe, iyo nda yawe ugiye kuvuka mu izina rya Yesu, iyo nda yawe ugiye kuvuka mu izina rya Yesu, iyo nda yawe ugiye kuvuka mu izina rya Yesu. Aho nkurikiraniye hose, fata kuri iyo nda yawe kuva nonaha mu izina rya Yesu. Buri mwuka wose wari ukwicariye, buri mbaraga yose yari kwambaye, ndategeka kuva nonaha muri iyo nda yawe nonaha. Iyo ugiye gusama igiye kuvuka mu izina rya Yesu, iyo uzasama igiye kuvuka mu izina rya Yesu. Umwuka wose wari w'inyuma y'ibyo, umwuka wose wari ushinzwe kunywa amaraso, ndawambura imbaraga n'ubasha n'ubushobozi. Buri ntebe yose yari iryo jambo, ndayambura imbaraga n'ubasha n'ubushobozi kuva nonaha mu izina rya Yesu. Ndahanurira iyo nda yawe kuva nonaha ntabwo uzongera gukuramo inda. Barakubwiye ngo trompe zarazibye, barakubwira ngo imiyoboro ntabwo yarazibye, birashoboka. Laboratwari zabibona
zikabona ko byarangiye, ariko ku Mana ndategeka none mu izina rya Yesu, mpagaze muri otorite n'ububasha bwa Yesu Kristo, ndategeka muri iyo nda yawe kuva none aha wakire gusama mu izina rya Yesu, wakire gusama mu izina rya Yesu, wakire gusama mu izina rya Yesu, wakire gusama mu izina rya Yesu. Umwuka wose wari ushinzwe kukubaza, umwuka wose wari uri inyuma y'amahirwe yawe, ndategeka kuva none aha mu izina rya Yesu. Dayimoni yose ikwicariye ifite izina yitwa, hari dayimoni ishinzwe kubabaza abantu, hari dayimoni y'agahinda, hari dayimoni y'umubabaro. Uyu mugore ari mu isinagogi, abantu batazi ikintu cyamuhetamishije, batazi icyamumugaje, ngo ariko Yesu akinjira mu isinagogi asanga harimo umudamu ufite dayimoni itera ubumuga. Uyu mudamu yari afite dayimoni itera ubumuga. Wowe ushobora kuba ufite dayimoni itera agahinda, ukaba ufite dayimoni igutera kutubaka, ukaba ufite dayimoni igutera kudakora ubukwe, ukaba ufite dayimoni ivuga ngo ntacyo uzigera ufata, ukaba ufite dayimoni inyereza ibyawe,